imirwani irakomeje hagati ya makumyabiri na gatatu ndetse n'igisirikare cya congo faridese ni imirwani itoroshye kuko faridese yatangiye gukoresha uburyo bw'indege nawe urabyumva indege zirasira mu kirere zibasha kurasa ibisasu biteye ubwoba maze zikabasha gushwanyaguza uduce twose zirashwemo ku munsi w'ejo twabagejejeho iby'ibitero byagabwe n'igisirikare cya repubulika ya demokarasi ya kungu fayirasi ku nyishyamba za emu makumyabiri na gatatu aho zagiye zifata mu duce dutandukanye uduce twa jomba uduce twa canzu uduce twa musungati aho hose izi ndege zahamisha ibisasu maze e makumyabiri na gatatu itangaza yuko ibyo bisasu byakomerekeje abaturage abandi bikabica maze bagahitamo kuva mu byo bagahunga umuvugizo wa makumyabiri na gatatu ku mu bya gisirikare bwana majori ngoma avuga yuko icyo faredesi yabikoreye ko ari ukugira ngo abaturage bahunge maze bigaragare yuko ngo uduce ya makumyabiri na gatatu yafashe nta mutekano urimo abaturage bayanze bari kuyihunga nayo ikavuga yuko ikomeje kurinda abaturage ndetse nta n'umwe ufite ikibazo na kimwe iyo makumyabiri na gatatu ejo hamagarariye amahanga kurebera hafi kuko ngo faredese ikomeje kwiyicira abaturage bakunzi bacu inama yabaye inama yabaye ni inama kandi ikomeye emu makumyabiri na gatatu yahise yica ikora inama yihuta haragaragara beretra bisinywa muramubona ni umuyobozi perezida wa emu makumyabiri na gatatu murabona kandi bwa nasutani makenga uyu ni jene ukomeye cyane umuyobozi w'urugamba ni umuyobozi wa gisirikare uwamwita umugaba w'ingabo ntabwo yababeshye cyangwa akamwita uri ku ruhembe niwe utanga amabwiriza niwe utanga amabahiza niwe utanga oda uko biri buze kugenda niwe utanga itegeko oda ababwira aho batera ababwira uburyo barwana ababwira uburyo bavansa ni umuhanga cyane mu bya gisirikare ngira ngo n'ababwiye uyu musirikare sorotani makenga yaraturutse he ari uwahe avuka he akomoka he yaragiye ku rugamba ryari yararwanye ryari kugeza n'uyu munsi wa none bakunze bacu rero emu makumyabiri na gatatu yakoze inama ni n'inama ikomeye ntabwo ndibuze kubabwira ngo yabereye hehe ntabwo mbizi icyakoza akoza ni inama yabaye kandi yari igamije kurebera hamwe icyakorwa bimwe mu byavuye muri iyo nama nk'uko bitangazwa na beretra bissimo perezida w'uyu muvoma ventura avuga yuko faredesi yahisemo intambara ati twebwe turakenesisita ese tubigenze gute mu makumyabiri na gatatu twebwe dukore kimwe makumyabiri na gatatu ni ibivugwa na beretra bisima ati fayidese yahisemo intambara ndetse banze kwicara natwe ngo tuganire ati icyakoze icyo nababwira ni uko bagomba kwirengera ibintu byose bizaba ati bagomba kwirengera ibintu byose bizaba ati kandi bibagirwe icyo kitwa kutwambura uduce ati ntibyabaho ati twiye dufasha ahantu tuba tuhafashe ntabwo dushobora kuharekura batangiye bafata ubunagana nyuma yaho bakurikizaho ibindi bice byinshi byo muri rucuru ubu ikibuga ikigo cya gisirikare cya rumangabo rumangabo kiri mu binwe yabyo kiri mu ntoki zabyo ndetse iyo makumyabiri na gatatu ntabwo yaharekura nubwo byagenda gute ivuga yuko ahubwo ntibakomeza kuyirasaho ibisasso iminsi mike iri mu mujyi wa wagumana wiri kuwukontorora ibi ntabwo ari ubwa mbere biba bibaye kuko mu myaka icumi ishize iyi makumyabiri na gatatu yari igifata umujyi goma neza neza irawubundikira iwayo mu minsi icumi nta muntu ucira ntanumira iyo makumyabiri na gatatu ari nkuru ari nkuru ariyobora ako gace kose umujyi ufatwa nk'umurwa mukuru wa Kivu yAmajyaruguru niho haba ibikorwa byinshi niho haba adiminisitirasiyo niho haba ibigo bya gisirikare ibigo by'indege ibibuga by'indege ibigo bikomeye by'ubucuruzi ndetse n'agace gakomeye cyane mu bucuruzi iyi Goma rero igeze gufatwa mu makumyabiri na gatatu umajore uri ingoma umuvugizo we makumyabiri na gatatu mu bya gisirikare akavuga ko faride seyara muka idashyize intwaro hasi ngo yemere kwicara nawe ukomezaho ibiganiro y'uko byanze bikunze bizarangirana ngo miyifashe ndetse n'utundi ducate imiti y'ingenzi ati tuzayifata abakunzi bacu iyi nama yavuyemo iki iyi nama kuki yaremye ejo habayeho igitero gikomeye cy'indege maze umupira utukomeye maze abamishaho ibisasu hagaragaye videwo inyeshyamba za makumyabiri na gatatu ziruka ariko ari nako zihisha ndetse nazo zirasa zirwanaho nk'uko majori w'ingoma bivuga baramubaje batese ubundi mwari mwiteguye ubundi ntabwo bamufite yuko iki gisirikare cya faride kiraza kubamaza amasasu aturutse mu ndege baje rero ngo maravuga ati reka dati twebwe ibyo byose twari twabyiteguye twari twabyiteguye tubifite neza twari tuzi neza yuko baraza kutugabaho ibitero baraza gukoresha izi ndege zabo bazanye izi ndege nababwiye ubwoko bwazo kariya indege zikomeye indege zinyaruka zirukanka cyane ariko zisaba umuhanga nibyo abantu bibazaga batese republika de demokrasi ya kongo ifite abahanga bakomeye mu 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 kurashisha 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 indege ese barabizi neza ku buryo bazabasha kuzikoresha nkuko abarusiya bari basanzwe bazikoresha ni indege baguze n'igihugu cyo cy'uburusiya mu masezano bari bagiranye na vladimir ptin perezida w'uburusiya bari bavuze yuko agomba kubaha ibikoresho by'indege by'intambara maze bakaza kwihangana n'imitwe yitwaragisirikare mu zo bwa kongo kugeza ubu ubungubu nubwo muri repubulika ya demokarasi ya kongo habarirwa imitwe igeze mu ijana na mirongo itatu nk'uko bivugwa n'ishyirahamwe ry'umuryango w'ibihumbi oni kugeza ubungubu emu makumyabiri na gatatu bigaragara ko ari ihangayikishije ubutegetsi bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ubona nta kuryama nta gusinzira ngo kereka byanze bikunze nabo nibaramuka bafashe emu makumyabiri na gatatu emu makumyabiri na gatatu nayo mu itangazo ryayo yashyize hanze ijavu atashwi ntabwo dushobora gusubira mu buhungiro ati twabyemeye burya ati ntitwasubira mu buhungiro mbibutse ko igice cya sorotani macyenga cyagiye muri uganda igice cya bosco ntaganda kikaza mu rwanda yari makumyabiri na gatatu maze kwigabanyamo ibice bibiri icyo gice kimaze kujya uganda rero nicyo cyaje kugaruka kiza gukora makumyabiri na gatatu turi kubona ubungubu ifite bunagana ifite rucuru ifite kiwanja ifite rumangabo ifite n'utundi duce twose uyu munsi wa none turi mu ntoki za emu makumyabiri na gatatu emu makumyabiri na gatatu kugeza ubu ivuga kirisitede iriteguye kuba yahangana n'uwo ari we wese ubushize iherutse kurasa indege ya ndege imwe mu ndege za gisirikare za fadese izi ndege nazo zirihuta cyane izi yazanye ntabwo bizwi niba e makumyabiri na gatatu izabasha kuzirasa ariko byose ni urugamba rutoroshye rutoroshye na gato hasi hejuru umwe hasi undi hejuru Ibi izi ndege zaje mu gihe bigaragara neza yuko urugamba rwo ku butaka valide sisa n'iyarutsinzwe kuko bageragezaga kugaba ibitero ahubwo bakikanga emu makumyabiri na gatatu ifasha uduce batakekaga ko yafata ntabwo ari ibintu byoroshye iyi emu makumyabiri na gatatu urugamba bigaragara ko iruzi izi kurwana bihagije bakunzi bacu rero ibyo tuvuga ni byinshi ariko reka wiyumvire uyu majori w'ingoma hari icyo yavuze hari ibyo yavuze hari ibyo atangaje hari ibyo yabwiye ibinyamakuru avuga kuri izi ndege za faride se uburyo biteguye guhangana nazo uburyo biteguye kuzirwanya uburyo bari bariteguye na kare hanyuma nawe numara kubyumva uraza kujya muri komante ugire icyo ushikirije murabizi ko tubakunda ngaho kurikira iri jambo rya majori w'ingoma

kabisa ina wa nyumba ina ngombe ina shamba e bwana masara ni mingi sana masa kidogo tutawapatia bila unasema kujilinda tutajilinda tuko jeshi sisi tutajilinda na kituganiya kupiganisha ndege sisi hujua kwamba hiyo vita sio yetu ni vita ya mungu Jisi David aliangusha Goliati na sisi tuko na uwezo ya kuangusha Goliati. Ah kitu kidogo tu lijiwe ndio ile angusha ka Goliati. Na utaona RPG, RPG peke yake inafanya kazi na ukono ya Mungu, tu ni uwezo ya Mungu. Hmm? Ina uwezo ya Mungu. Unaona saa nini? Hiyo peke ataenda jigonga na mlima. Yao inaenda jigonga na mlima. Unaona? euh, ikuwe helikopta RPG itafanya ita kazi ikuwe sukoi Mungu yeye pekee atafanya ile itaenda anguka hata na milima utaiona yao peke na mkono tu ya Mungu sababu Mungu anajua ukweli Nami nasema hakuna ndege hakuna bomb iweze huu ukweli hii kitu mimi natasema uifate mzuri hakuna ukweli e, hakuna ndege hakuna bomb iweze huu ukweli ukweli tabakia ukweli sisi tunagombanisha haki ya wa kongomani na hiyo haki tukonayo kweli hata tuko unaleta huwa hiyo haki sababu mungu anatetea haki zao. Na utaona tu wepeke, mungu atatenda. Atuna tishio atu atuna, na tishio ya kitu ndege inapigaka tu inaenda sisi, tishio tisho tunaofia njoo usalama ya raia yetu haiko sisi bwana usalama raia ndio tunaofia kabisa sana sana atutarudi hata eh, nyuma pamo ya nyuma tutarudi hatuwezi fanya atua moja nyuma hatuwezi tutabaki hapo ndangoya mazungumzo na kama malakoa tu attack tutajilinda na tutajilinda vizuri sana hiyo usiogope bwana tuko wajeshi bwana na morali iko zaidi tuko na viongozi bora

wezi gombana na sisi wezi tuweza bwana aksanti